Nanone kandi ndagira ngo nyemere tugaruke ko aya makuru ari kuvuga muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Gusa mbere na mbere reka tubanze tugaruke ku ibi ngibi, aho umugore wa Perezida Felix Tshisekedi uyobora Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Denise Nyakeru, yasabye abanyekongo bose gusengera umugabo we kugira ngo ashobore gutsinda intambara nyinshi ari kurwana muri iki gihugu. Mu birori byo kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'abagore byabereye ku cyicaro cy'ishyaka UDPS mu mujyi wa Kinshasa kuwa 8 Werurwe 2026, Nyakeru yavuze ku mugabo we ndetse ashimangira ko ari kurwana intambara z'umubiri ndetse n'iz'umwuka, asaba abanyekongo bose guhaguruka rwose bakamusengera. Nyakeru yagaragaje ko intambara umugabo we ari kurwana zikomeye cyane, bityo kugira ngo azitsinde bisaba gukora amasengesho y'iminsi myinshi, ndetse asaba abaturage kuba bakifatanya n'umugabo we mw'ayo masengesho kugira Imana ikomeze imwambike agatege arwane intambara arimo. Yagize ati ni ukuri dukomeze tumushyigikire mu masengesho yacu kandi Imana ibibahere umugisha kubera ko nzi ko muzabikora. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yugarijwe n'uruhuri rw'ibibazo birimo ibijyanye n'ubukungu, imibereho y'abaturage n'umutekano mu bice bitandukanye, cyane cyane mu burasirazuba bw'iki gihugu, mu gihe ihuriro rya AFC M23 rigenzura ibice byinshi byo mu ntara Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo. Tshisekedi akomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibyisubize yifashishije imbaraga za gisirikare n'iza diplomasi. Ngira ngo kugezana n'ubu ngubu Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo igisirikare cyayo kirimo gifashwa n'icyo Burundi kugira ngo barwanye M23. AFC M23 rero nayo yararahiye ko idateze kuva mu bice igenzura, mu gihe ibibazo byatumye ifata intwaro birimo ubugizi bwa nabi bukorerwa abavuga ikinyarwanda butarakemuka, ahubwo ko nikomeza guterwa nayo igomba kwirwanaho. Rero n'ayo magambo umugore wa nyakubahwa Perezida Felix Tshisekedi yagarutseho ubwo bari barimo bizihiza umunsi mpuzamahanga w'abagore muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Denise Nyakeru yasabye umugabo we amasengesho, asaba abaturage ko bamufasha gusenga kugira atsinde izi ntambara ari kurwana, avuga yuko ari kuzirwana mu buryo bw'umubiri ndetse n'uburyo bw'umwuka. Kora subscribe kuri YouTube channel Samujyi Official kugira tujye duhura mu makuru abajya atandukanye abavugwa hirya no hino, yaba mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Nakagaruka buri munsi kuri YouTube channel. Icyo gusabwa ni ugukanda subscribe kugira ngo uzajye yabona buri munsi kandi uyabonere ku gihe.